Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Mbahaye itegeko rishya, niryo gukundana nk'uko nabakunze. Amasomo y'uyu munsi. Turi ku cyumweru cya gatanu cya Pasika ku itariki 15 z'ukwezi kwa gatanu 2022. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, umutwe wa 14, umurongo wa 21b kugeza ku wa 27. Pawulo na Barinaba bahera ko basubira i Lisitiri, Ikoniyo ni Antiyokiya. Bakomezaga umutima w'abigishwa, bakabatera umwete ngo bakomere mu kwemera, bababwira bati: ni ngombwa ko tunyura mu magorwa menshi kugira ngo tubone kwinjira mu ngoma y'Imana. Nuko bashyiraho abakuru muri buri kiliziya, bamaze gusenga no gusiba kurya, babaragiza nyagasani bari baremeye. Hanyuma bambukiranya akarere ka Pisidiya bagera muri Pamfiliya. Bamaze kwamamaza ijambo ry'Imana i Perije, bamanuka berekeza Atariya. Bahavuye bajya mu bwato berekeza Antiyokiya, ari nawo mujyi bari baraturutsemo. Ubwo abavandimwe babo babaragizaga Imana, babasabira kuzatunganya uwo murimo nyine bari bamaze kurangiza. Bagezeyo bakoranya kiliziya, babatekerereza ibyo Imana yari yakoranye nabo byose, ariko cyane cyane ko yugururiye abanyamahanga irembo ry'ukwemera. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 145, umurongo wa 8 kugeza ku murongo wa 13. Nzarata izina ryawe Mana yanjye, kandi Mwami wanjye. Uhoraho ni umunyampuhwe n'umunyaneza, atinda kurakara kandi akagira urugwiro. Uhoraho agirira bose ibambe, maze imbabazi ze zigasakara ku biremwa bye byose. Uhoraho, ibiremwa byawe byose nibijye bigushima. Abayoboke bawe bagusingize, bazarate ikuzo ry'ingoma yawe, batangaze ubushobozi bwawe. Bazamenyeshe bene muntu ibigwi byawe n'ikuzo ritamanzuye ry'ingoma yawe. Ingoma yawe ni ingoma ihoraho mu bihe byose. Ubutegetsi bwawe buzaramba uko ibihe bizagenda bisimburana. Nzarata izina ryawe Mana yanjye, kandi Mwami wanjye. Isomo rya kabiri turarisanga mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohani intumwa, umutwe wa 21, umurongo wa 1 kugeza ku wa 5a. Hanyuma mbona ijuru rishya n'isi nshya. Koko rero, ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byazimiye, n'inyanja itakiriho. Nuko mbona umurwa mutagatifu Yeruzalemu nshya yururukaga iva mu ijuru ku Mana, yabukereye
nk'umugeni witeguye gusanganira umugabo we. Hanyuma numva ijwi riranguruye riturutse mu ntebe y'ubwami rivuga riti, dore ingoro y'Imana mu bantu izabana nabo, bazaba abantu bayo, Imana nayo ibane nabo. Bahanagure icyitwa amarira cyose ku maso yabo, n'urupfu rwoye kuzongera kubaho ukundi. Icyunamo, amaganya n'imibabaro nabyo ntibizongera kubaho ukundi, kuko ibya kera byose birangiye. Nuko uwicaye ku ntebe y'ubwami aravuga ati, dore ibintu byose mbigize bishya. Iryo ni ijambo ry'Imana. Alleluia! Nidukundane nk'uko Imana yadukunze. Alleluia, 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 alleluia. Ivanjiri ntagatifu turayisanga muri Yohani umutwe wa 13 umurongo wa 31 kugeza ku wa 33a, hanyuma tukajya ku murongo wa 34 kugeza ku wa 35. Muri icyo gihe Yuda amaze kugenda, Yesu aravuga ati, ubu rero umwana w'umuntu ahawe ikuzo n'Imana iherewe ikuzo muri we. Ubwo rero Imana iherewe ikuzo muri we, n'Imana izamuha ikuzo muri yo, kandi dore iri hafi yo kumukuza. Twana twanjye, ndacyari kumwe namwe igihe kigufi. Mbahaye itegeko rishya, nimukundane, mukundane nk'uko nabakunze. Icyo bose bazamenyeraho ko muri abigishwa banjye ni urukundo muzaba mufitanye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bakristu bavandimwe, namwe nshuti nkunda, nimugire amahoro ya Kristu. Yesu Kristu uyu munsi yongeye kubana natwe, yongeye kuduha ijambo ritagatifu, ijambo ritumurikira, ijambo riduha kumenya inzira dukwiriye kunyuramo. Aragira ati, mbahaye itegeko rishya. Kristu Yesu itegeko rishya aduha ni itegeko azi neza ko riduha ubugingo buhoraho, riduha kubaho mu byishimo, kandi rikaduha gutura mu mahoro. Iryo tegeko nta rindi, arisubiramo buri munsi: urukundo, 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 urukundo ku bana b'Imana. Nta kubwira gusa gukunda, ahubwo arakwibutsa ko ugomba gukunda nk'uko yagukunze. Mbahaye itegeko rishya, nimukundane, kandi mukundane nk'uko nabakunze. Nimukundane kandi mukundane nk'uko nabakunze. Ntukunde umuntu uko ushaka kumukunda, ahubwo ukunde umuntu nk'uko Kristo yagukunze. Kristo yadukunze kugeza atwitangiye. Kristo yadukunze bizira umupaka.
yaradukunze aradukunda kandi azadukunda uko ibihe bihora bisimburana iteka. Nicyo aje kudusaba, nirwo rufunguzo yongeye kuduha uyu munsi kugira ngo tubashe gufungura umuryango mutagatifu w'urukundo ruhoraho. Kenshi biratunanira kandi tukananizwa rimwe na rimwe n'imyitwarire yacu cyangwa se imyitwarire ya bagenzi bacu. Urukundo ruzima rugira imbabazi. Urukundo ruzima rusaba imbabazi kandi rugatanga imbabazi. Urukundo ruzima rubabarira, ntacyo rugendeyeho uretse Kristo Yesu utubabarira akadukunda kandi akadusaba gukundana nk'uko yadukunze. Nta rukundo nta mbabazi, nta rukundo nta mpuhwe, nta rukundo nta byishimo, nta rukundo nta mahoro, nta rukundo nta butabera bwabaho, nta bwisanzure twagira, yewe nta n'urumuri twagira nk'abana b'Imana. Kugira ngo njye nawe tubashe gukundana nk'uko Kristo Yesu yadukunze, bidusaba guca bugufi, bidusaba guhanga amaso Kristo tukamurangamira, tukemera kuyoborwa nawe, tukemera kugendana nawe, kandi tukemera ko akunda bagenzi bacu muri twe. Hamagara Kristo Yesu aturi wawe, yinjire mu mutima wawe, nawe ubashe kubakunda muri Kristo Yesu. Nta muntu n'umwe wakunda uko ubishaka ngo bibe ari urukundo ruzima. Kunda bose muri Kristo Yesu. Kristo utuye muri wowe, aguha urumuri kandi aguha imbaraga, ubashe gukunda muri Kristo kuko niwe ukunda muri wowe. Wemerera ukabaho ukunda bose utarobanura. Kristo Yesu aje adusanga. Kristo Yesu yongeye kutwibutsa icy'ingenzi. Nta rukundo nta byishimo twagira. Nta rukundo nta cyeregezo tuba dufite. Kristo Yesu yongeye kudusanga uyu munsi. Yongeye kuduhumura, yongeye kutumurikira kugira ngo tubashe kubaho nk'abana b'Imana. Tubashe kugengwa n'itegeko ritagatifu. Itegeko ry'urukundo. Itegeko ry'urukundo ugakunda nk'uko Kristo yagukunze. Yesu aje kutwereka inzira. Yesu aje kuduhumura. Yesu aje kutumurikira uyu munsi kugira ngo tubashe kumenya gukunda kandi dukunde nk'uko Kristo yadukunze uyu munsi. Ngurwo urufunguzo uhawe. Ngiyo inzira ukwiriye kunyura, inzira y'urukundo. Nta yindi nzira ikwinjiza mu byishimo uretse urukundo. Ugakunda nk'uko Kristo yagukunze kandi ukirinda kurobanura agukunda. Yesu yagukunze nk'uko yankunze, nk'uko yakunze bariya, kandi twese yaratwitangiye kugira ngo natwe tumwigireho, tubashe kwitangira bagenzi bacu. Kugira ngo natwe tumwigireho, tubashe kugira urukundo ruzira umupaka. Urukundo rutarondera akarakarwo, ahubwo dukundane nk'uko Kristo Yesu yadukunze. Ngiyo inzira kweretse uyu munsi. Ngiyo inzira agusabye kunyura uyu munsi. Ngiyo inzira nawe ukwiye kwereka abandi bose kugira ngo mugendere mu nzira imwe. Inzira y'urukundo, inzira y'urukundo rwa Kristo. Turi mu rugendo rugana mu byiza, turi mu rugendo rugana mu ijuru, turi mu rugendo rugana aho twateguriwe kubaho mu byishimo
no mu ikuzo ry'Imana, kubaho iruhande rw'Imana ubuziraherezo. Kugira ngo tuhagere rero, kandi kugira ngo tuzabeho muri ibyo byishimo bihoraho, tugomba kubitangira uyu munsi. Nkunze kubivuga ko ibyishimo byo mu ijuru tubitangira tukiri hano muri iyi si. Gusogongera ibyishimo byo mu ijuru. Nitutabitangira uyu munsi, ntabwo bizatworohera kubigeraho. Kuko umunsi wageze mu ijuru, ntabwo uzajya gukunda abo utakunze mukiri muri iyi si. Tangira uyu munsi ukunde bose, tangira uyu munsi usabire bose, tangira uyu munsi umurikire bose, tangira uyu munsi ufashe bose, kandi ubafashe ubigirira Kristo Yesu, ubigirira kugira ngo urukundo rw'Imana rukwire ku isi hose, rukwire muri bose na hose, kandi rubere imbaraga abantu bose bamenye urukundo rwuzuye, urukundo nyakuri, urukundo nyarukundo, urukundo rw'abana b'Imana, urukundo rw'Imana rutuma tubaho, tukabaho mu byishimo kandi tugatanga ibyishimo. Urukundo rw'Imana rudusendereza urumuri kandi tukabasha kumurikira abandi. Urukundo rw'Imana rutuma tutikanyiza, rugatuma tutikunda by'agakabyo, ahubwo tugakunda bose mu rukundo rutagatifu, urukundo ruzima, urukundo ruzira uburyarya, urukundo ruzira umupaka, ruzira icyasha, urukundo nyarukundo. Mbahaye itegeko rishya, nimukundane kandi mukundane nk'uko nabakunze, niko Kristo Yesu akubwiye uyu munsi, niko Kristo Yesu ambwiye uyu munsi. Reka twige gukundana kandi tumwigireho, dukundane rwose nta buryarya, dukundane nta mipaka dushyiramo, kuko urukundo ntirugira umupaka. Urukundo nta gihugu rugira, urukundo nta bwoko rugira, urukundo nta bara ry'uruhu rugira. Urukundo ni urukundo, urukundo rurakunda, ubundi byose bikagenda neza. Umunsi uzakunda ukumva ko hari ugomba gukunda n'ugomba kwanga, rwose uzafata umwanya uganire n'Imana, uyisabe ikwigishe gukunda. Ibyo ndabikubwira nanjye nibwira, kubera ko kenshi biratunanira, ariko kandi twibukiranye ko bitunanira kuko twemera kunanirwa, tukemera kuyoborwa n'amarangamutima yacu agendera ku bintu, abantu, uburyo tubafata n'uburyo tubashyira muri groupe iyi n'iyi twishakiye. Ugasanga turakunda umuntu tugendeye ku cyo twe tumukeneyeho, cyangwa se turakunda umuntu tugendeye ku cyubahiro afite, cyangwa se turakunda umuntu bigendeye ku bintu byinshi bitandukanye. Iyo ufite urukundo rw'Imana rero, ukunda kuko ukunda, ugakunda kandi ugatanga urwo rukundo kuko ari urukundo rw'Imana. Ntugire uwo ukunda kubera ikintu runaka, ntugire uwo ufasha kubera ikintu runaka, ahubwo ugakunda kuko ugomba gukunda. Ni umukoro dufite, nicyo twahamagariwe, nicyo twaremewe, kandi nicyo twahereweho ubuzima, kugira ngo duheshe Imana ikuzo muri iyi si dutuye, maze umunsi umwe tuzajye gutura mu ikuzo ry'Imana, mu rukundo ruhoraho, mu rukundo ruzira iherezo. Ngicyo icyo njye nawe duhamagarirwa. Kugira ngo rero ibyo byose tubigereho, kugira ngo tuzishime ubuziraherezo,
kugira ngo tuzabeho mu rukundo ruzira iherezo. Nuko dutangira uyu munsi kumenya gukunda, kubaho mu rukundo, ndetse tukaruturamo, gutyo tukarutuzamo bagenzi bacu. Kenshi iyo nta rukundo umuntu yifitemo, akunze guhorana agahinda. Agahinda kamushengura, agahora ababaye, akifuriza abandi bibi, yewe nawe atisize. Ariko iyo uharaniye kugira urukundo, rwose uhorana ibyishimo ndetse ukabihaho ku bandi, ukabifuriza ibyiza kimwe n'uko nawe wifuza ibyiza. Reka rero dutsinde urwango, dutsinde ikitwa ikibi cyose, gutyo dutsinde umwanzi Sekibi uhora hafi, agambirije kwica roho z'abantu, agambirije kukubibamo urwango no kuguheza mu rwango, mu gihahiro, mu kaga, mu nabi, aho utamenya ibyiza by'umunezero, aho utamenya inyungu z'ibyishimo, ahubwo akaguha urutonde rw'abantu ukwiye kwirinda no kwanga, akaguha urutonde rw'abo muturanye utagomba kuvugisha, akaguha urutonde rw'abantu bamwe na bamwe wenda bakomeye ugomba kwanga urunuka, kuko rwose abo bantu badakwiye guhabwa agaciro muri wowe, cyangwa se udakwiye gukunda abo bantu kubera impamvu runaka ugenderaho. Reka dutsinde uwo mwanzi, dutsinde uwo mutego wa Sekibi, maze tumubwire tuti: Sekibi waribeshye, twe turi abana b'Imana, dufite urukundo, turangwa n'urukundo, kandi urukundo dufite ni inkota ityaye tugomba kugutera kugira ngo utsindwe uyu munsi n'ubuziraherezo. Gira urukundo. Urwo rutonde ufite rw'abantu utagomba gukunda ruhe Yezu, umubwire uti: Nyagasani Yezu, aba byarananiye kubakunda uko wankunze, bimfashemo, nguhaye uru rutonde kugira ngo aba bantu unyigishe kubakunda no kubifuriza ibyiza. Yezu azagufasha ubashe gukunda abo bose wari warashyize ku ruhande, kuko icyo yifuza ni uko tubana mu mahoro, icyo yifuza ni uko dukundana, nicyo adushakaho, kuko ni nacyo twaremewe. Reka dukunde bose, dusabire bose, tubifurize ibyiza, gutyo duture mu byiza, duture mu isi nziza, tubeho turi abantu beza, twifurizanye ibyiza kandi tugahana ibyiza mu rukundo rwa Kristo Yezu. Ushobora guhura n'umuntu akakubwira ko agukunda, ariko kandi ari ukukubeshya. Icyo gihe rero nibanje nawe tubigenza dutyo, tukabwira abantu tuti turabakunda kandi mu by'ukuri atari byo, icyo gihe nta rukundo dufite, nta rukundo twifitemo, ahubwo dufite urwango, dufite ikinyoma. Reka tubeho mu rukundo, twamagane ikinyoma, twirinde ikinyoma, kandi twirinde urwango. Ahari urwango tuhashyire urukundo, ahari ikinyoma hajye ukuri, kuko urukundo, ukuri, byose ni umuntu, ntabwo ari ikintu. Kugira ngo ubitunge, kugira ngo ubeho mu rukundo kandi ubeho mu kuri, ni uko wemera Kristo Yezu agatura muri wowe, akakuyobora, mukagendana, ugakorana na we, maze ugakora ugushaka kwe, kandi ukabasha kuba urumuri, ukamurikira abatuye isi yose. Urumuri, urumuri ruboneshereza bose. Udafite urukundo nta rumuri wagira. Reka twumve ijwi ry'Imana, twumve itegeko duhawe uyu munsi, maze duhinduke bashya,
nk'uko mu isomo twabibonye mu isomo rya kabiri ry'ibyahishuriwe Yohani intumwa, yabonye ijuru rishya n'isi nshya. Reka tuve mu bibi twibereho mu buzima bushya. Reka duhinduke uyu munsi, twemere tugendere mu rukundo, tuyoberwe n'urukundo, tuyoborwe n'urukundo, tubeho mu rukundo kandi duture mu rukundo, maze turutuzemo n'abandi bose. Ngibyo ibihesha Imana ikuzo, kandi natwe tukabaho twishimye, tugaharanira iteka kuzabaho mu bugingo buhoraho, mu byishimo, mu rukundo no mu mahoro. Imana ni urukundo. Iyo ufite urukundo ubutuwe n'Imana. Iyo ufite urukundo uba uri umwana w'Imana. Iyo ufite urukundo uba rwose uri mu nzira nyayo, uba rwose uri mu nzira y'ukuri, uba mu by'ukuri uri mu nzira Kristo Yesu aguhamagarira kandi akwereka uko bwije n'uko bukeye. Reka duharanire gukora icyiza mu rukundo rw'Imana, tubashe gukunda bagenzi bacu nk'uko twikunda, kandi tubakunde nk'uko Kristo Yesu adukunda, nk'uko Kristo Yesu yadukunze kandi adukunda uyu munsi n'iteka ryose. Nkomeje kubifuriza kugira icyumweru cyiza. Imana ibahe umugisha kandi bahozeho ineza yayo. Dukomeze dusabirane bamwe ku bandi. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nibubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nibubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nibubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Yesu ndakwizera. Yesu ndakwizera. Yesu ndakwizera. Bikira Mariya utarasamanywe icyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. Bikira Mariya utarasamanywe icyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. Bikira Mariya utarasamanywe icyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. Mwamikazi w'amahoro udusabire. Yosefu mutagatifu udusabire. Mbahaye itegeko rishya, ni ryo gukundana nk'uko nabakunze. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.